Shobora kuba ariho hantu ngira ngo ntandukanire nabandi iyo nkoze ikintu nkabona abantu barimo kudakunda icyo kintu ngewe ndagikomeza ntangira Yago TV show nasohoye ikiganiro cya mbere tariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2020 cyari ikiganiro cy'umusore witwa Betray mbere yuko ntangira nasohoye ifoto iriho logo ya Yago TV show aba bloggers babiri bamwe bakomeye kuri social media bafata ya foto ya logo banyuzamo imirongo ibiri itukura ariko abahanzi hafi ya bose nuko ni bose abo mubona kuri line up nta n'umwe nishyuye kikintu mu cyumba neza nta n'umwe nishyuye mu gihe abandi bahanzi bagiye performing mu album bishyurwa ndakomeza ndasohora ndakomeza nsohora imiziki ndayisohora bamwe barayanga abandi barayemera kubasuhuza ariko kandi mbabwira ngo Imana ibahe umugisha kuba mwafashe umwanya wanyu mukaza kwifatanya natwe mukaza kubana natwe muri iki gikorwa twatangiye kuba mbonye itangazamakuru ringana gutya mise mbonye ikintu gikomeye mbonye ko hazashya ewana mise mbona hazashya kabisa reka mbanze mbashimire kabisa umuntu wese waturutse kuri YouTube umuntu wese waturutse mu gitangazamakuru radio televiziyo ndetse n'ibinyamakuru byandika Imana ibampere umugisha kandi uyu mugisha ndimo gusaba ntabwo ari umugisha wo gufakinga kabisa kwa kundi nyine umuntu yageze mu bibazo yambaza Imana njye ntabwo ari uko bimeze kabisa uyu mugisha mbasabiye mukuye ku mutima hari abantu turi kumwe hano kuri pano batigize introducinga ngo yitwa DJ Ludlot niwe mu DJ wegukanye ntago negukanye nkuko bivuze ariko I was on final nabaye fourth runner muri mitsinga urumva ko yageze kuri final nari nibeshye gatoya arimo ba DJ bazabanza gususurutsa abazitabiriye igitaramo mbere yuko DJ Phil Peter ajya kuri stage hanyuma hano turimo na Niyo Bosco hari n'abandi bahanzi bagombaga kugaragara hano ariko batigeze bahagaragara kubwo impamvu zimwe tuzi zindi tutazi kuko hari nk'abahanzi bo mu bihugu byo hanze bagombaga kuba bari hano harimo Double J na Kiriku bari mu nzira barimo baraza amasaha byabaye ngombwa ko abafata dutangira bataragera hano mu Rwanda hanyuma uwitwa Levixon nawe agomba kugera mu Rwanda ku munsi w'ejo mu masaha yo mu gitondo nibwo indege izagera mu Rwanda ubwo hari abantu benshi bashobora kwibaza ngo kuki tutabona abandi bahanzi Niyo Bosco turi kumwe hano nagira ngo nawe abasuhuze hanyuma ngira ngo tubone kwinjira muri wa mwanya w'ibibazo bitandukanye Bosco mwanya ni wawe niyo nishimiye nanjye kuba ndi mu gitaramo cy'inshuti yanjye yakomeye yuko ategura kino gitaramo ntabwo nigeze nibwira ko tuzaba turi imbere y'itangazamakuru turimo turareba indi achievement ya Yago nk'umuhanzi urabizi ko personality we yari itangazamakuru kugeza ubu rero turi guselebrating ibintu kiri kirenze kimwe ibi ngibi ni ibintu nanjye ubwanjye ntarakora kandi ntekereza ko mu muziki nubwo nibamaze n'igihe kirekire ariko naje mbere so ni umusaza we n'ubundi wahoze ari umusirikare ngo niwe musirikare so rero nishimye kuba mwese muhari ubwo gahunda zakomeza ubwo ibindi turaza kubivuga nawe murakoze murakoze cyane
babanje kuduha ikaze ndetse no kutubwira aho bari kumwe dore nk'uko bavuze ntangira hano turaza gukoresha umwanya muto kubera ko hari izindi gahunda yagaracyari gukora rehearsals n'abandi n'ibindi ubwo rero turaza gukoresha umwanya muto bivuze neza ko niba turi buze guha umwanya wo kubaza aza kurasa ku ntego ndetse kandi byari mu byiza ku bijyanye n'igitaramo cyane kuko ibintu byinshi byarasobanuwe mu bihe bitandukanye muri media yatoya yagiye akora zitandukanye yagiye abisobanura rero tuze kwibanda kuri album Dutch ariyo tuza kugarukaho cyane nk'uko nabivuze rero tuzaba turi kumwe n'abahanzi batandukanye tuzaba turi muri Camp Kigali ku munsi waje ku wa gatanu ubwo rero ndagira ngo nze gusaba Joshua aze kumufasha ku yindi microphone tuze guha umwanya abanyamakuru bifuza kugira icyo bamubaza ariko mbere yuko tuduha umwanya wo kubaza ibibazo twakiriye undi muvandimwe n'umwe mu bayobozi b'iyi hoteli twateraniyemo Country Inn Hotel ndagira ngo nawe aze kubanza adusuhuze anagira icyo atubwira kuba bifuje gushyigikira yego kuri uyu munsi wa none arakoze cyane muraho nta kibazo reka mpagarare amazina nitwa Edward Bagire ndi sales and marketing manager wa Smart Heaven. Smart Heaven ni company ya management ifite the country in hotel ubundi benshi babanzi the country in ariko the country in is operated by Smart Heaven. Natwe twishimiye kubana namwe kandi tubahaye ikaze ibindi twakomeza harakoze cyane imana iguhe umugisha nujya muri Joshua dufashe umunyamakuru ibibazo bito tukabisubiza n'ubwo tukabikora ibindi nujya muri Joshua turase cyane kuri uyu munsi umwana wagejeje kuganira na Yago mu buryo bw'umwihariko reka duhere Eminyawe Patrick Patrick Denjambe. Yes, murakoze nitwa Eminyawe. Congratulations kuri Yago kuri album launch yawe ya mbere. Ikibazo cya mbere ejo ufite ku launching album hari abaturage bari hirya no hino mu gihugu bakunda bakunze indirimbo zawe bakunda n'ibyo ukora muri rusange ejo bazabasha gukurikirana gute igitaramo cyawe wenda utazabasha kugera hano kuko twabonye kugura amatike harimo kujya kuri www.yago.rw ese waba waratekereje ku bundi buryo umuturage uri hanze ya Kigali ashobora kuba yabona igitaramo cyawe icya kabiri urumva ku mutima wawe umeze ute kuba ejo uza launching album launch yawe ya mbere nk'umuhanzi ukizamuka kuko hari benshi bigora kugira ngo babe bagira icyo bakora icya gatatu ari cyo cya nyuma wenda mbariza n'abantu ejo bazaza mu gitaramo cya Dani twabonye gutangira kw'amasaha ari ikibazo abahanzi kugira ngo baze kuri stage ari ikibazo yago urizeza abantu bazitabira igitaramo cyawe ko tuzaba duhari tukabonera abahanzi kugera kandi asante sana go hai nitwa Patrick the entertainer kibazo cyanjye ni kimwe gikwemo byinshi bondati what's up cool man so fun you know through to the point ndakubaza ngo imbaraga zavuye he zo gukora bino bintu nyuma y'urugendo rutoroshye rw'ibicantege byinshi nagiye gusubiramo ariko uyu munsi none ugatangira indirimbo ya mbere kugeza kuri album yuzuye ni imbaraga wakuye he babanza ugasubiza bino kugira ngo bakomeze
murakoze cyane ndahera ku bibazo bitatu Emmy yabajije. Ikibazo cya mbere cy'umuntu wifuza kuzaza mu gitaramo cyanjye ariko akaba wenda tazaza, akaba ari kure, akaba ari mu cyaro runaka. Mbanze shimire ko hari abantu bo mu byaro bitandukanye batangiye kugura amatike. Mbashimire cyane. Hanyuma abo bantu batazabona uko bagera hano, hari uburyo burimo gutegurwa bwa online. Turimo turareba kampani yitwa Codify, turimo turakorana nayo mu buryo bushoboka kuzareba ko hari uburyo ba streamo mu buryo bwa live. Hanyuma kuri wa muntu noneho udashobora no kuba yakurikira live, kuko kujya kuri YouTube ni bando, ni n'amafaranga, ni data bikenera. Nyuma y'igitaramo tuzagira Suwejo Country Tour. Nyuma y'igitaramo tuzagira Suwejo Country Tour, ni gahunda tuzabamenyesha mu minsi iri imbere, aho tuzajya dutaramira noneho mu byaro bitandukanye, tukajya iburengerazuba, tukajya mu majyepfo, tukajya mu majyaruguru ndetse n'iburasirazuba. Ibyo byose tuzabibamenyesha mu minsi iri imbere. Hanyuma ikibazo cya kabiri cya Emmy, niba nibuka neza, ni ikijyanye n'amasaha. Avuga ko ku gitaramo cya mugenzi wanjye Dany Nanone, tunamushimire cyane, nawe mbashimire ko mwamushyigikiye. Yagize igitaramo cyiza, ariko nk'uko wabivuze ku bijyanye n'amasaha, njyewe abantu banzi, ntabwo abanzi neza, apana abanyibeshyaho, abanzi neza, kuko hari n'abanyibeshyaho bakagira ngo baranzi kandi batanze. Uwo baranzi hari abantu bamwibeshye. Rero abanzi neza barabizi ko ntagira utuntu two kuza imbere y'abantu ngo mbabeshye. Nzi mbabeshye, nigire jori, nigire inosa. Ku bintu bijyanye n'amasaha, ni ibintu namwe muzi mwebwe muri hano, ukuntu mwageze aha mukurikirana gake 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 gake, igihe twebwe ubwacu, twebwe ubwacu turi hano, ntabwo twacyubahirije. Twebwe ubwacu abanyamakuru twese turi hano, ni ukuntu niba hari ababyubahirije, ni babiri cyangwa batatu, ariko igikorwa kirimo kiragira gute, kirimo kiratambuka kano kanya, bisobanuye iki? Bisobanuye ko ntabwo ngiye kubabeshya hano ngo guest will be open around 4 PM ngo igitaramo gitangire saa yine. Oya, ahubwo ndababwire ngo bitewe n'uko tuzagenda twakira abantu binjira mu gitaramo, bizatuma noneho na wa muhanzi agerera kuri venue igihe. Ntabwo mbivuze ngo mbabeshye ngo mbize gutangaza, kuko ngo abahanzi bazaba bahari ngo amasaha ya n'aya, ariko icyo nzi neza cyo ni uko koordinator wa konseri ni umuntu uri strict cyane, ari strict cyane. Mushimire cyane n'umugabo witwa Amani, ni we urimo kumukurikirana. Bivuze ko uko byamera kose tuzagerageza uko dushoboye, bishobora kwanga, ari nayo mpamvu nanze kuba promising ibintu hano, bishobora kwanga ntitwubahiriza igihe, ariko natwe ntabwo ariko tubishaka. Ni ukuvuga ngo iyo umugabo aguye mu kibazo cyangwa iyo umuntu ageze mu bibazo, ntabwo aba ari we wabyihamagariye. Impamvu Suwejo ari yo nitiriye album ndumva cyo kibazo cya mbere, ni indirimbo nk'uko abivuze, ni indirimbo mfitanye nayo amateka, ni indirimbo yafunguye chapitre yanjye mu muziki, mu rugendo rw'umuziki. Ni indirimbo yakiriwe cyane, ni indirimbo ubu almost iri hafi kugera miliyoni eshatu z'abantu bayirebye, cyangwa 2,900,000 ni abantu benshi, kubera ko ari indirimbo yari ibumbatiye rero amateka yanjye, kuko ngewe sindi umwanditsi w'ibitabo. Iyo numva ashobora kwandika, nshobora kubijyana muri studio nkabyandika nkabishyira mu ndirimbo. Suwejo rero irimo life story yanjye, iri deep ya nyayo itarimo gufakinga. Arabo naririmbye ngo udafise forme bisaba kuva miliyoni tuliyo inyenyeri y'izaka. Nini ukurikiranye uburyo nanditse iyo ndirimbo cyangwa twayanditse muri studio? Shimire n'umugabo witwa Niyo Bosco yayikozeho. Shimire cyane. Hari izindi ndirimbo zanjye yakozeho kuri album, ariko rero noneho ku munsi nyirizina hari kuri stage kabisa. Big shout out Zayimwa cyangwa Zabona Beatitize, no mu ndirimbo zanjye mwagiye mubona ko nta hantu ntatanze credit ku munyamuziki wese ushobora kuba yarashyize akaboko kuri kariyeri yanjye y'umuziki.
Suweje rero mbatiye kinshi ibumbatiye amateka yanjye ikindi kandi yakiriwe neza kwitirira rwumo numvaga nta gisebo kirimo kuri nge dore ko bimwe mu bintu abwira n'abantu bakurikiye the press conference nuko ababyeyi banjye bazaza kunshyigikira ku munsi wejo ari papa ari mama bazaba bicaye aho ngaho kandi nzi neza ko bazabona ko hari icyo umwana wabo yakoze eh so kubera ko ari indirimbo rero iri deep naravuze ni reka nanayitirire album numvaga nta gisebo kirimo ikibazo cya kabiri kijyanye n'abahanzi abahanzi twatumiye kubera iki twatumiye Aline Gahongayire kubera iki nimureba line up iriho abahanzi bane bo mu gihugu cy'u Rwanda ikabaho abahanzi batatu bo hanze y'u Rwanda ariwe WJ wo muri w'i Burundi hakaba Kiriko wa BJ hakaba na Levickson umuhanzi wa gospel muri Uganda impamvu rero natumiye Aline Gahongayire niwe wakomojeho hari abantu bakunda suweje bazi ko ari indirimbo ya gospel ariko ni indirimbo y'ubuzima umuntu wo muri gospel yayumva umuntu wo muri sekera yayumva umuntu wahe yayumva umuyisilamu yayumva ariko kandi hari abantu bakunda kumva indirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana izo ziri mu mpamvu simusiga zatumye twaproachinga Aline Gahongayire nawe arabitwemerera yemera ko azaza kuririmba hari abantu benshi bakunda Aline Gahongayire imyaka amaze hafi 20 muri music hari Elston amaze gukora hari itafari rikomeye cyane amaze gushyira ku muziki nyarwanda by'umwihariko umuziki wa gospel cyangwa se umuziki wo gukoramya no guhimbaza Imana so naramwaproachinze aranyemerera ni Bosco ari muri bamwe bakoze kuri album yanjye kamem nta kuntu umuntu ufata nk'umwarimu wawe wayoboye wenda album wavuga ngo ntago yaza kuririmba mu gitaramo cyawe indirimbo ze ndazikunda indirimbo ze arabizi hari igihe tujya duhura tukajaminga bitari kuri kamera bitari nahe arabizi ko njye ndi umufana we imiziki ndayikunda by'umwihariko nk'indirimbo yitwa ubigenze ute se ntujya ubundi uvuga mbere yo gutekereza cyangwa utekereza mbere yo kuvuga so urumva rero uyu mwarimu mfata nk'umuntu ukomeye cyane niyo Bosco urabona ko ari no mu bantu baje muri press conference ariko hari abandi bari kuri liste mutabonye hano ariko abo bahanzi hafi ya bose nuko ni bose abo mubona kuri line up nta n'umwe nishyuye gice ni mu cyumba neza nta n'umwe nishyuye mu gihe abandi bahanzi bagiye kuperforma mu album bishyurwa nta muhanzi n'umwe nishyuye uyu niyo Bosco twicaranya nta n'iripfumuye nta n'umwatanu Levickson nta kintu namuhaye Aline Gahongayire ntacyo Chris Easy ntacyo n'abo bandi bose mwabonye hano kiri ku nuko WJ nuko kubera ko twateguye kino gitaramo bitameze neza mvuga bitameze neza Imana yabihagazemo gusa Imana yaragiye ibihagararamo ibana ubu turabura umunsi umwe wonyine kugira ngo ndiko nako ni amasaha kugira ngo tugere ku munsi wa show so abo bahanzi hafi ya bose rero babikoze mu buryo bwo kunshyigikira kiriko afite indirimbo zikunzwe mu gihugu cy'u Burundi hari n'abarundi bazaza mu gitaramo bamaze kugura amatike bamaze no kunyerekera bambwira ko bazaba hari abarundi bari mu gihugu cy'u Rwanda kubona kiriko kuri stage na WJ urumva uba wamaze gusavinga umurundi uri hano mu gihugu so niho nahisemo nabo baproachinze barabyumva ntibangoye bemera kuzaza kunshyigikira numva sinzi niba docteur yabanyuzwe hanyuma kuri award ndabwira nta bundi bwenge burimo mwumve neza kabisa njyewe ntabwo nzahagaza ngo mbabeke ngo ndara amajoro ngo kurusha nde ndara amajoro kurusha nde nta bundi bwenge nta bundi buhanga burimo ahubwo ni Imana narakoze ntabwo nakoze nzi ko ndimo gukorera awards nasohoye indirimbo ya mbere tariki 11 z'ukwezi kwa 11 niba ntibeshye 2022 suwejo indirimbo ya kabiri yitwa Rata nayisohoye ngira ngo mu kwezi kwa 12 kujya kurangira niba atari mu kwa mbere gutyo ndakomeza ndasohora ndakomeza nsohora imizi ndayisohora bamwe barayanga abandi barayemera ndakomeza ndayisohora so ngiye ndi umuntu ukunda kugira consistency mu kintu cyose ntangiye ikintu cyose ntangiye ngomba kugira consistency ari ngiye gutunga urutoki iyo awadi nkayegukana nahawe awadi muri karisimbi y'umuhanzi mwiza ukizamuka
uwo mwaka mpabwa award na Isango Star mbashimire cyane nkeka ko amahitamo yabo ntabwo yibeshye niba koko namwe muri hano muri abantu bizerera mu gukora muri abantu bizerera mu murimo nkeka ko nta muntu wavuga ngo iriya award ntabwo ari uyikwiriye so ni gukora gusa Janvier ni gukora byonyine Imana ikabiha umugisha tugakomeza tukagenda yamana ubwo icyo ndi busubize impamvu z'iminduka nabigira yipi bya album nago makuru yuko nabihinduye agari byo ahubwo byose ndabyemerewe nshobora gusohora EP nkanasohora na album icyarimwe so mu bintu byiyongereye harimo n'icyo ngicyo nashyizeho EP niyo album nzayisohora album ifata igihe kirekire no kuyitegura bihagije hari ibintu byinshi utapfa guhugukira mu kuyikora so EP rero iri mu bintu byoroha rero narayikoze niyo nabanje kugira ngo n'abantu bari banyite banegereje bumve bimeze neza hanyuma koko nibyo ndi muri Kickass mfite EP yitwa New Chapter izaba iriho indirimbo eshanu ariko ndabizeza neza ko uyu mwaka utazanye n'abahaye indirimbo introducing nka EP yanjye ubundi tugakomereza aho ngaho kandi Imana ibirimo ndabizi neza so rero ibindi byinshi birebana n'abantu dukorana muri Kickass kugeza ubu ndi kumwe na Kickass na Claude nka nkuhagarariye Kickass ariko noneho nkaba mfite na daily manager yitwa Leo naramuhoranye ibindi rero tuzabigira muri press conference na natwe tuzategura iyacu nizeye ko musubije murakoze cya mbere rero ubwo rubajije ni igisubizo kiroroshye cyane ni ukuvuga ngo ibyo maze kubona kuva natangira umuziki maze kubona awards ebyiri z'umuhanzi mwiza ukizamuka kandi ni awards zatanzwe na n'ibigo n'ubundi bisanzwe bitegura ama awards mu Rwanda ni ibintu byigaragaza umusaruro wavuye mu muziki numbutse abantu hari abantu nungutse miliyoni eshatu kuri suwejo cyangwa miliyoni ebyiri magana cyenda n'ibihumbi magana atandatu magana arindwi gutyo n'abandi bantu nungutse abantu nubwo hari wenda n'abagiye ariko hari abandi nungutse uko byamera kose ikibazo cya kabiri wari ubajije uti imbaraga icantege kumvuga amagambo menshi buriya njyewe ntabwo nkunda kubivuga abantu bakavuga ngira ngo babazi ko ndimo kubeshya nkunda kubivuga nkanabisubiramo iyo nkoze ikintu abantu bakakirwanya nibwo ngikora cyane nshobora kuba ariho hantu ngira ngo ntandukaniye n'abandi iyo nkoze ikintu nkabona abantu barimo kudakunda icyo kintu njyewe ndagikomeza ntangira Yago TV show nasohoye ikiganiro cya mbere tariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2020 cyari ikiganiro cy'umusore witwa Bitray mbere y'uko ntangira nasohoye ifoto iriho logo ya Yago TV show aba bloggers babiri bamwe bakomeye kuri social media bafata ya foto ya logo banyuzamo imirongo ibiri itukura ku buryo abantu bazi ntangira ya Yago TV show iyo nkuru barayizi kuko abo ba bloggers babiri bashyizemo imirongo ibiri itukura icyo gihe barakoranaga ubu ntibagikorana ntibagihana amakuru kandi icyo gihe barayahanaga banyuzamo imirongo ibiri itukura baravuga ngo aka kagabo muraje murebe ukuntu gasebo kavuye ku gitangazamakuru cyiza nka Radio TV 10 kagiye kuri YouTube kagiye guseba icyo gihe rero ubu nyiteje ewan navuze ni mirongo ibiri munyujijemo njyewe mbere y'uko munyuzamo ibiri itukura nari nabanje kunyuzamo umwe w'umuhondo umeze gutya nako w'icyatsi umeze gutya werekana ko bivuye rero ibyo bintu kuba abantu banyataka kuri social media abandi bakagira n'ibyo bahimba abandi bakazana ibirego bitandukanye kubera ko nzi neza ko nabayeho rimwe ninapfa nzapfa rimwe ntabwo nzapfa ngo ngaruke nzagenda ngiye so ngomba rero muri icyo gihe nkihari ngomba gukora njyewe ibyo umutima wanjye wishimiye kuruta gukora ibyo imitima y'abandi bantu yishimiye as long as ntavogera amategeko ya leta as long as nta muntu mpatira gukonsoma ibyo bintu as long as nta muntu nshyira nk'umugozi ngo mubwire ngo kurikira bino bintu as long as umutima wanjye wishimye as long as nashyize akazi ku meza hano wowe uzarye ibyo ushoboye rero nta kintu bijya binkora umuntu nyine ashobora kugira muri eta sinatinya kuvuga ko hari eta nagezemo nkumva ndihebye ariko ntabwo ijyanye n'umuziki kabisa ntabwo nakubeshye ntabwo ijyanye n'umuziki ni ibihe nagezemo byo kubura umuvandimwe umujene wanjye twakuranye ku buryo navuze nariko se uyu muntu twakuranye nawe aragiye
bisobanuye kibisobanuye ko nange nzagenda icyo gihe nabaye week cyane mbona haso twagize mbona igihe cyarekeze cyangwa tutangire kugira icyo tubona mu general sigaragenda ariko ntagenda agezemo ngo mvuge ngo gukubere ko ngo abantu barimo kuvuka kuri social media ngo kubere muziki ngo bireke ntago icyo gihe nigize kigera mu kabisa kibazo cyagatatu sinzi niba kuri ketchup yagombaga kuba ari mu Rwanda yagombaga gushyigikira yari yabyemeye ariko twahuye na challenge imwe yuko ketchup afite igitaramo Juba mugende mujye kumbuga ngo nambagaze murahita mubibona afite igitaramo Juba tariki 23 nuko kuvuga ngo igitaramo cyanjye kiri tariki 22 so yarabirebye abona harimo imvune nyinshi na management team ye turavugana hari n'ukuntu umuhanzi nyina bagomba kuruhuka kamem nago umuntu yakora urugendo rw'indege kuva Nigeria none yari ari Nairobi va Nairobi ajya Nigeria akava Nigeria akagaruka Uganda ubwo bagomba guca Nairobi akajya Kampala akava Kampala ajya Juba muri South Sudan urumva urwo rugendo rwose twarabirebye ndamwumva arambira ati maybe next time ngomba kuzaba mpari ku kindi gikorwa cyawe ariko kuri no shuro yari mu bantu bishimiye cyane ko ngiye kuronca album aranambira ati ngomba kuzaba mpari imbere so igitaramo cyayo akazi karakaratungurana ari giye nyine dushobora kuba turi hano wasohoka hano ugahita ubona call ngwino kavaringi nkuru hano dufitemo wenda amadolari 100 cyangwa se amadolari 800 kandi ntago wayagotwa ahita ujya kuyakorera so ketchup nuko byagenze bituma nyine atagaragara kuri line up ariko ndabizi ko turi kumwe mu bundi buryo kandi muzamubona yamana murakoze cyane yego ikibazo cya Clement urakoze cyane reka mbanze nshimire minister uyu munsi twavuganye arambira ati komerezaho mushimire cyane imbere yanyu arambira ati akazi turakabona kandi turagakunda reka mushimire cyane hatagize igihinduka minister azaba hari kugira ngo ibyo twateguye nawe bimugereho hanyuma reka mushimire cyane arimo arashyigikira urubyiruko cyane arimo arumva urubyiruko cyane namwe nabifuriza ko hari igikorwa runaka mutegura kabisa ubundi natwe tukagushyigikira njye nakunze uburyo mwaje kunshyigikira kandi iki kintu ntabwo ari ikintu gitoya njyewe kuva kabisa ku ndibaza umutima wanjye nabashimiye cyane harimo ku kibazo cya Clement Anita Pendo azagenda igitaramo cyarangiye banditse kuri artwork tariki 22 ariko mvugana nawe ni ugufungura na hantu bazafungura ni club bazafungura hanyuma Anita Pendo afite stage saa 8 z'ijoro igitaramo cya Yagoponda kizarangira saa 6 murumva hatarimo se amasaha abiri cyangwa isaha imwe n'igice kugera i Musanze kuko igitaramo kizabera i Musanze abenshi bareke kubikonfuzinga Anita Pendo ntuzarangira show kuva saa moya kugeza igihe azintroducinga nkazamuka kuri stage icyo gihe rero turi kumwe n'umuntu witwa DJ MC DJ Phil Peter Ewa azahita yanshena nyine nawe akomerezaho kugira ngo abantu tutaba confusinga hanyuma ku kijyanye n'abahanzi nacyo nagira icyo mvugaho abahanzi bari kuri line up ntabwo ariko bose babonetse ariko hari abatanze impamvu zumvikana abatatanze impamvu zumvikana banansobanuriye mu kanya nkeka ko ibyo bansobanuriye ari nabyo basobanuriye Mustafa Kido ndetse na Joshua gusa nabo impamvu zabo zirumvikana umwe ari Kamonyi gusa ndi uvuga uwo ari we undi ari mu bukwe ari ni gahungare yabibwiye abandi ni Niyo Bosco Bushari we nawe namenye ko afite yaragiye muri gig hariya za Rwavu uyu munsi ari ku cyo Clement yaravuze nta muhanzi n'umwe uri kuri line up utazaboneka utazaririmba iyo icyo cyo na I can assure you ko bazaba bahari kandi ko bazaperforma murakoze ikindi cy'ubushyamirane nta muntu nzi nashyamiranye nawe njyewe nagiye kuri space ndagenda mvuga ibyo nabajijwe ntungurwa no gusanga hari umuntu wabyutse mu gitondo yumva ngo niwe navuze yisanga nawe muri space arimo gusobanura ariko noneho we akajya avuga izina ryanjye ariko mu by'ukuri niba koko warumvise space nta muntu nigize mvuga izina so uwo muntu niba agusha imvura simbizi ku buryo yayigusha muri rayo marika Kigali abantu ntibaboneke cyangwa se hakaba hari n'ikindi kintu yakora reka turebe ko hari icyo yakora ubwo n'abandi bantu bumva mu mitima yabo batishimiye no album launch
ndagira ngo mbabwire ngo mbabaze ngo why why kubera iki mutaza mani ngo twiririmbire twiririmbire ku mugambi w'Imana atari uwejo twiririmbire n'izindi ndirimbo ubundi bintu bigende neza dore turaburi iminsi itatu ngo konserenge izaba haburi iminsi itatu ngo noheli ibi izaba tariki ejo kuwa gatanu tariki 22 23 24 25 twakira akana wakwakiriye akana Yesu mu mutima uza kuwikigikira vipi urumva so njyewe nta bwoba mfite mukanya twahuye off camera urambaza ngo nta bwoba ufite ngo ubwoba bwiye nta bwoba mfite kubera ko ngende umuntu wizera Imana nizera Imana kabisa nizera ko Imana ifite ubushobozi bwo kwinjira mu mutima w'umuntu ikamubwira ngo jya gushyigikira yana nubwo yaba atabishaka ubwo bushobozi nziko Imana ibufite so njyewe ikintu nababwira muzaze twiririmbire muzaze twiririmbire muzaze twishime umuntu wese uzaza mu gitaramo ku munsi w'ejo uko byamera kose azataha hari ikintu atahanye